Yesi reka nongere nguhe ikaze kandi nkwifuriza gusoza umwaka neza wowe ukomeza kubana natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro tugutegura tukugezaho umunsi kundi tukugezaho amakuru agiye atandukanye ari haravugwa hano ku butaka bw'u Rwanda Uburundi ndetse n'amakuru ari ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hirya no hino mu isi tugutegura byinshi bigiye bitandukanye gusa uyu mwanya ugiye kudutiza iminota yo mike ya cyane tuvuge ku makuru ariho aracicikana hano mu Rwanda ndetse afitanye isano no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na makuru yakomeje kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga mu bihe bigiye bitandukanye nyuma yuko nyine ane Rwigara umukobwa wa Asinapuru Rwigara amaze kuba yitaba imana aguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umubyeyi uyu ane Rwigara yamaze gutangaza amagambo akomeye nyuma yo kumenya urupfu rw'umukobwa w'imyaka 41 y'amavuko amagambo akomeye cyane tugiye kurebera hamwe nkaza kuba nkubwira ngo bimeze bite abenshi bakomeje kugenda ngo bibaza ngo ni igiki cyishe ane Rwigara yose tubibafitiye muri iyi nkuru icyo usaba no kutajya kure nyine nkaza kuba mbikubwira ndetse mbikuvira imuzi n'imuzingo ndetse n'aya magambo umubyeyi we yamaze kuba atangaza nta kindi usabwa kubana natwe ntacyoroheje nkabyo ntacyorohejwe nkabyo rwose nta mafaranga bisaba nta kindi kintu kugira nyine utazajya ugenda ubaza ngo se nayahe makuru agezweho ubaza inshuti zawe mu bihe bigiye bitandukanye Kisabwa nta kindi n'ugukanda kuyo butiri munsi ya subscribe rwose ubundi ukajya wibanira natwe kurayibona iri munsi ya video nahagana iburyo bwa telefone yawe hasi gatoya munsi ya video urahita uhabona ubundi uze kuba ukandaho biraza kuba ari bo cyane yes reka bite twerekeza kuri iyi nkuru ni nkuru yanditswe mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda ndetse n'iby'imahanga gusa tugiye kugaragaza tubanze turaranganye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda reka duhere ku gitangazamakuru igihe ubundi tuze tugaruka kucyo umubyeyi wa ane Rwigara yatangaje nyuma yo kumenya urupfu rw'umwana ni amagambo akomeye cyane ubundi duhite tuza no kucyishe uyu ane Rwigara reka dutangirire ku gitangazamakuru igihe ni inkuru banditse ni inkuru ngufiya tumaze kumenyera ko nyine igihe bandika inkuru ndende baje nabo bandika kuri iyi nkuru aho bayihaye umutwe ugira uti ntabwo byari byoroshye bayihaye umutwe ugira uti ane Rwigara yitabye imana bagize bati ane Rwigara umukobwa wa Asinapuru Rwigara wari umucuruzi wari umucuruzi ukomeye yitabye imana azize urupfu rutunguranye aho yabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari hashize igihe kinini ane Rwigara ataba mu Rwanda kuko asanganywe ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Inshuro nyinshi yabaga muri Amerika cyangwa se mu Bubiligi aho afite abantu bo mu muryango we ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane nibwo inkuru y'urupfu rwe yatangiye gusakara ku mbuga nkoranyambaga ngo amakuru yize wagera ku gihe avuga ko ane Rwigara yaguye muri Leta ya California kandi ko atarwaye igihe kinini yitabye imana afite imyaka 41 y'amavuko Ane Rwigara ava indimwe na Diane Rwigara wigeze kwinjira muri politike by'igihe gito mu mwaka 2017. Aha ngaha turaza guhita duterera amaso ku ijwi rya America Voice of America nabo iyi nkuru bayanditseho ni byinshi batangaje. Ibitangazamakuru bimwe na bimwe byagiye byandika ukwabyo ariko bihuriza ku kintu kimwe. Reka tuze ku ijwi rya America Voice of America turebere hamwe icyo banditse kuri uru rupfu rwa Ane Rwigara ubundi tuze turebere hamwe icyo umubyeyi we yaje kubatangaza akimara kumenya urupfu rw'umukobwa we kuri Voice of America cyangwa se ijwi rya America ni inkuru nyine bayitangaje haba bitangazamakuru byandika mu rurimi rw'icyongereza gusa twagerageje kubishyira mu kinyarwanda bagerageje ati Ane umukobwa wa Asinapuru Rwigara yitabye imana azize uburwayi butunguranye niwo mutwe w'inkuru Voice of America waje kuba bashira kuri
inkuru batangira inkuru batangije Washington barangije baravuga ati ane uwa mahoro Rwigara umukobwa wa nyakwigendera Asinapur Rwigara wari umucuruzi ukomeye mu Rwanda yitabye Imana amakuru ngijwe rya Amerika ngo rikuru ngo rikura mu bantu begereye umuryango wa Rwigara avuga ko uyu mwana wa Rwigara yapfiriye muri leta zunze ubumwe za Amerika ngazize uburwayi butunguranye inkuru y'urupfu rwa Anne Rwigara yatangiye kujya hanze ku mbuga nkoranyambaga ku mugoroba wo kuri uyu wa kane Anne w'imyaka 41 ni murumuna wa Diane Rwigara wagerageje kwinjira muri kwiyamamariza nyine umwanya w'umukuru w'igihugu mu mwaka 2017 muri uwo mwaka uko ari babiri na nyina umubyara Mukangemanye Adeline Rwigara batawe muri yombi baregwa ibyaha byo kugambanira guteza imidugararo muri rubanda icyo gihe abaregwa bose bavuze ko ibyaha baregwa byari bishingiye kuri politiki Anne Rwigara yagaragaye kandi kenshi mu manza umuryango we waburanye zijyanye n'imitungo yabo irimo n'uruganda rw'itabi intandaro ya byose icyo gihe ngo ni imisoro ibarirwa muri miliyari 6 z'amafaranga y'u Rwanda y'imisoro nyine leta yishyuzaga umuryango wa Rwigara nayo makuru iyo nkuru maze gusoma ni ya Voice of America basoje bagira ati inkuru ngo turacyayikurikirana turaza kubatangariza ibyavuye muri rikurikirana ubwo Voice of America baza kuba bagize icyo batangaza kuri iyi nkuru y'urupfu rwa Anne Rwigara yakomeje kugenda icicikara mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye reka nze nkubwire amagambo akomeye cyane umubyeyi wa Anne Rwigara yamaze kubatangaza umubyeyi we yitwa Mukangemanye Adeline Rwigara Mukangemanye Adeline Rwigara yatangaje amagambo akomeye cyane gusa iyi nkuru ntabwo yanditswe n'ibitangazamakuru biri gusa byonyine hari ikindi gitangazamakuru kitwa umuseke bagize bati umukobwa wa nyakwigendera Asinapur Rwigara wari umucuruzi ukomeye Anne Rwigara yitabye Imana azize urupfu rutunguranye aho yari atuye muri leta zunze ubumwe za Amerika hari hashize igihe Anne Rwigara aba muri leta zunze ubumwe za Amerika kuko asanga n'ubwenegihugu bwaho uyu mukobwa w'imyaka 41 y'amavuko ndagira ngo nkubwire ko yakundaga kuba no mu Bubiligi aho afite bamwe bo mu muryango we kugica munsi cyo kuwa kandi nkuko nakomeje kugenda mbi gusomera mu nkuru na gusomeza n'itwe mu itangazamakuru bigiye bitandukanye nibwo inkuru y'urupfu rwe yasakaye ku mbuga nkoranyambaga makuru avuga ko yaguye muri leta zunze ubumwe za Amerika muri leta ya California aho yararwariye igihe gito ngababara munda Anne Rwigara Adeline Rwigara umubyeyi wa Anne utuye I Kigali hari amagambo yatangarije BBC nganisha nyine kuri amagambo yatangaje yabwiye BBC ko urupfu rw'umukobwa we ari amayobera mu magambo ye yeruye yagize ati ntiyarwaye iminsi ni iminsi ingahe gusa na amayobera gusa na amagambo ya Adeline Rwigara umubyeyi wa Anne Rwigara reka nkubwire ko Anne Rwigara ava indi imwe na Diane Rwigara wigeze kwinjira muri politike muri 2017 ashaka guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndakubwira ko muri uwo mwaka kandi Anne Rwigara yarezwe icyaha cyo kugambanira guteza imidugararo muri rubanda icyaha yari ahuriyeho na mukuru we na nyina ariko bashinjwa n'ibindi Anne Rwigara yaje kurerwa n'urukiko ariko yaje kurekurwa n'urukiko ariko mukuru we Diane n'umubyeyi we Adeline bamaze igihe kirenga umwaka bafunze ngutyo bimeze umuseke nabo babikomojeho yes nayo magambo yatangajwe n'umubyeyi we mwamaze kugenda muyumva gusa nanone kandi cyamwishe mu burwayi nkuko byatangajwe nkuko nagiye bigusomera mu itangazamakuru mwene mwibye bitandukanye byagiye bigaruka kuri uru rupfu rwa Anne Rwigara reka twe dusureza aha ngaha tuze kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho hirya no hino turakomeza kugenda tubatangariza ibiriho biravugwa gusa mu kanya turaza tugaruka n'amakuru ari kuvugwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu byakomeye ingabo za Sadak
zinjiye ku butaka bwa Kongo hariho n'ingabo za Afrika y'epfo zikomeye cyane hano ku mugabane wa Afrika. Ese M23 ibyayo bigiye gushirwaho iherezo, kana subscribe inkuru nkize kubigucika. Byaba byose ukaze no kukamenyetso k'inzogera kugira ngo inkuru ize kubikugeraho mu bambere, uraza kubona ubutumwa bugufi muri telefone y'ubukureke inkuru dushyizeho umunsi kuri nuba wakanze kuri subscribe neza ukamenyetso k'inzogera. Mugire ibihe byiza.